Insura byagenze gute? Ariko si Marene, uzi n'ibibazo iminsi tumazemo iminsi, gusa urumva byari gukunda? Vuze ibibazo ndibuka, ahubwo bigeze kuki? Nagiye iwabo nyine, barambaza ngo ninde nkunda, ndamubabwira. Ubwo se wavuze nde? Nabwira Mike kuko niwe nkunda. Ubu se uriya mubyeyi yabyakiriye ate? Nta kidasanzwe, yaranyishimiye cyane, arambwira ngo kazi neza mu kazana mwiza mu muryango. Marene, uzi ngo Keza agira isoni, ari njyewe bombi nari kubareka. Uriya mubyeyi ni ukuri aratangaje. Siko buriya abera yashatse muri ruriya rugo afite uzira n'umwana mutoya, akahasanga uriya mwana yamureze nka nyina, ntigeze agaragara ko ari mukase. Ushatse kuvuga ko uriya mwana atari uwuriya mugore? Cyane rwose. Oya, ntabwo nabyemera. Ateye ubwoba. Marene, urabona ko yakishimira Keza, uzi n'ibyo yakoreye umwana we? Ariko wagiye uvuga amagambo uzi ko wasubiramo, ni ugupfa kuvuga buri ntabwo akanwa kawe kakwicara katavuze. Gusa nawe uzitwararike utazongera gukora ikosa. Oya mama fi, isomo nararibonye, ntabwo byakongera. Muvandi, uri impana vuba nigendere, gusa uzajya ushima Imana. Ah, nawe njya nanga induru yawe, nta mwanya wamara utavuze. Akagoryi we, se warasaze ase, ubona wuzuye. Ndi muzima. Usa nawe wamaraga iki? Nari ikanzu ya meri wambaye ubu byiyongoje. Oya, nzira nambaye. Si ikanzu si ya meri? None se ko mba nabanje kuyambara ngo ndebe ahari imyanda nyifurike, nabibona gute ntabanje kuyambara? Ugahita wipima ukabanza ukambara? Oya, byumvishe nabi, njye ntabwo nayipima. Ni bande barangara? Mama wawe yagiye gucuruza, Kariza we yagiye ngo muri sauna. Ariko ubundi uzi muri sauna n'ahandi berekana filime, ngo nanjye uzanyijyaniro nirebere. Nibo berekanira filime? Nzakujyana uharebe. Uzanjyana? Yego. We data we, urakoze. Abandi bantu barangara? Wa murameki wanyu se ko atajya amvugisha, ntabwo nzi ahantu yagiye, ariko papa wawe yagiye ntarabyuka. Rameke mwihorera, afite ibibazo byinshi. None se uzi Aha. nguhe icyayi? Aya. Ah, amazi arimo? Yagiye. Njyanira amazi muri dushe mbanza noge. Ubwo ndagushyira urubido muri dushe. Kugira arimo ntareka. Chérie, ndi kugutegura impano maze Impano y'iki, chérie? Yo kugushimira. Habaye iki? Uruzi wa munsi Shema wamesheje, buriya nayo mfite ubwoba, numva umutima ugiye guturika, mvuga ni ugiye guhitamo Ozili, ariko ngiye kumva numva ni njye uhisemo, ndavuga ni wawe. Nawe si ubwo wowe uko ubitekereza, urumva nawe guhitamo Ozili? Asha, nawe nayo mbizi ko nkunda. Ntabwo nari guhitamo Ozili, gusa Ozili nyine nawe narabibonaga ko nkunda. Ariko ntabwo nari guhitamo Ozili kubera ko Ozili ntabwo azi gutanga keya. Ntabwo nari guhitamo Ozili rwose, nahisemo wowe. Gusa ndifuza kuzagushimira kandi rwose unyizere, sibyo? Oya, oya sha, ayo ni amareshya mugeni, turabazi abagabo, ariko uzi ukuntu abahungu muhinduka neza, muhinduka nk'umubiri. Azi ko utanyizera. Shaka kwizera nyine, ndakwizera. Ariko nyine namwe muriyizi. Mu bantu bose bazahinduka, njye rwose ntumbaremo. Anyway, uyu munsi wari wambaye neza. Merci, chérie. Twagira ngo twahamagaranye ngiye kuza. Ushatse kuvuga ko imitima yacu iterera hamwe nyine. Sha nyine urebye twari turi aho. Ni ukuri nanjye natinze kugaruka kukureba. Ntabwo nakurenga, kuko mu mujyi nyine iyo urebye ubona wese umwe aba ahugiye mu bye, undi bye, ari urunyuranyurane nyine n'ibyo. Ahubwo twavuze byinshi, bya bibazo byanyu byakemutse gute? Sha, byaje gukemuka. Uzi ko ubu Keza ari umukazana wanjye. Reka reka. Guteze? Nyine yahisemo Rameki, ariko nyine kuri twebwe nk'ababyeyi amata yabyaye amavuta, kubera ko n'ubundi Waziri ntabwo yari kurongora mbere ya mukuru we. Akoze ubwo koko utambeshye, wabyakiriye ute? Kubera se iki? Erega bariya abana bose burya ni abanjye. Ikindi kandi Keza ni umukobwa mwiza, ku buryo ambereye umukazana nta pfunwe rwose binteye. Akuratandukanye ni ukuri, uziko nta muntu wamenya kuri mukase wa Rameki. Mba nkubwire kandi nkubwize ukuri, burya utarize umwana w'undi n'uwe ntamurera. Mbese ntabwo ujya wumva bavuga ngo udahingiye abana b'inyoni nabe ntabahingira? Ketia, ushatse kugeza ryari? Dogita, icyo ushatse kuvuga ntabwo ncyumva. Niki ntaravuga buri munsi nama ndakubwira buri munsi? Eh? Naragukunze kandi ibyo urabizi. Dogita, ni gute ukunda umuntu utazi? Nkubwire, sibyo? Urukundo ni ibyumviro bya muntu byizana, kandi ntabwo urunaguhatiriza, ni ibintu byizana byonyine, please. Dogita, ni gute ukunda umuntu urusha amashuri? Ketia, amashuri n'urukundo ni ibintu bibiri bitandukanye. Okay, nzareba. Ryari? Aho ntiryari? Nta kibazo, uzaze mu rugo na petetse arakureba. Cyonyine. Ibyishimo byinshi. Ese kare? Ko yakoze yongeye agaseka. Mwana wa, umva, ubu ntabwo ufite uburyo nashimira iyi Mana. Ariko uzi kurera abana bagakora batumvikana. Byanga urunuka, sinjya kubeshya. Gusa mama, uzi yararenganye kandi yarababaye, gusa nuko atigeze aburana. None se hari umuntu uburana n'umuhamba? Icya mbere, Arameka arusha Waziri amafaranga. Icya kabiri, amurusha akazi keza. Ikindi kandi sha, numvaga ntabyumvikanyeho neza na papa wanyu, niyo mpamvu nahisemo kubwira Waziri ngo yiturize. Ubwo se mama, wari utarafashije papa kugira ngo aburane Oziri koko? Oya, njyewe ikintu nashakaga ni ukugarura amahoro muri uru rugo, kuko nari mbangamiwe cyane. Gusa mama, n'Imana ishimwe ko yongeye akishima pe, byarambabazaga. Imana isinziriye gusa, nta kintu, nta bindi bihembo nayo. Ariko wari ubuzeho wa? Sha, nari mbuzeho, nari naragiye mu cyaro gusura umugore. Ah, okay. Sha, nanjye meze neza ubu ngubu, nayo adeli yaciyemo. Eh, bigeze he se? Ewa, na wa biri mu mukobwa? nzira ubu ngubu, mfite ubukwe mu kwa 8. Eh, ni mu kwa 8? Mu kwa 8 kabisa. Eh, noneho ndumva biri hafi. Ko mbona uri gukererwa se, kandi mbona hari agahungu kameze nk'akazungu kamumereye nabi kari Akahese. kumuterita? Kandi akazi ni kamwe kanjye kwihorera, ntabwo bakantera. Ese? Eh, ndumva noneho birimo neza. Oya, ndimo neza byo. Ariko nzagushimira, warakoze. Eh. Waramfashije byatanje, wampaye nimero. Nyigisha trick zose, ndangira iwabo ugira ute. Ewana, sawa rero mata. Okay. Ubwo naho mu bukwe rwose nzakubone mu bantu b'imbere. Ewana, nzaba mpari. Ewana, turi Eh, kumwe. urumva ko ari jye muranga mukuru. Eh, sawa. Sawa. Papa, ndari mbitabye. Ariko sha, buriya ni impamvu ki wari waraturakaye? Ariko papa, ntabwo nigeze mbarakarira, gusa nkawe nk'umuntu wagira amarangamutima, ibintu byambayeho ariho bibayeho wakumva wishimye. Buriya rero njye ntabwo nigeze nakubangamira, ahubwo icyatumye ntumira uriya mukobwa nagira ngo avugishe ukuri hagati yanyu mwembi babiri, atubwire uwo akunda n'uwo yanga, kuko iyo muza kubana atagukunda urugo rwanyu rwari gusenyuka vuba cyane. Papa, birumvikana aho ngaho mwarebye kure pe, gusa iby'uyu mukobwa ntabwo mbasha kongera kubyumva. Nabyemeye pe, naratsinzwe, narabenzwe, kandi nta nubwo ninjye muntu wa mbere bibayeho, nariyakiriye nta kibazo. Biriya ni byiza kuba umaze kubisobanukirwa, ariko abakobwa ntibabuze, hari abakobwa benshi beza. Cyane rwose. Kandi ntuzagire impungenge, nzagukorera ubukwe bwiza pe. Sure. Papa, aho ngaho Si kabisa wese. byaba ari sawa cyane. Papa, nanone rero nsa nkaho nakanzwe mu rukundo papa, barumva nakomeza business zanjye, ikintu cyitwa ibikorwa nkaba mbyihoreye, byarankaze papa. Barakanzwe. Papa, narahabutse kabisa. Wakutse umutima rero. Byanteye ubwoba, papa. Warahabutse. Akadobo rwose akajya gutera. Ariko reka nkubwire, ujye umenya ko ababyeyi bawe bakeneye kubona umukazana n'umwuzukuru. Papa, birumvikana baba bakenewe, ariko reka ntwaze ibintu gakeya, nkongera guhubukira abakobwa byarankanze.